Mwaririmbye indirimbo ngo ni igihe gitoya intambara igashira. Ni igihe gitoya, mukomere cyane. Ndahumuriza famille y'abarwanashyaka. Muri abagabo, ariko ndababwira icyo mutari mwiyiziho. Mu mazina menshi Imana igira, ndashaka kubatekerera aka kazina, izina rimwe muri ayo menshi. Iyi Mana iyi, aba ni abapasiteri. Iyo tutagira Imana ntimuba mwitwa abapasiteri, ntituba twarubatse amakanisa iyo tutizera ko Imana ibaho. Mu mazina menshi igira hari izina rivuga ngo ni Uwiteka Imana Nyiringabo. Kandi iyo ivuze ijambo uzorifate neza. Hari igihe umuhanuzi umwe yavuze ngo Itiro naho ngo hazosambuka. Cyari igihugu cy'abatunzi n'abakire bakomeye cyane. Ngo amare ngo umuntu arabaza ngo si yo nama ninde wayipangiye, ninde wapanze ngo Itiro naho hazosambuka? Baramusubiza ngo ni Uwiteka Nyiringabo. Yesu ashimwe. Mwonyemerera Imana Nyiringabo mukayiha icubahiro. Haleluya, haleluya. Imana Nyiringabo, murategera abarwanashyaka, muri ingabo z'Imana. Urambaza ngo ese kubera ko uvuze ngo turi ingabo z'Imana? Nuko muhaye murwana intambara iri mu bushake bw'Imana. Kandi mwe mubyumve cyane. Ntabwo duhaye duhwatagira, ntabwo duhaye twurira, ntabwo duhaye tubahatisha, ntabwo oyaye. Ni akamina turimwo, tuzi aho tuvuye, tuzi aho turi, tuzi n'aho tuhaye tuja. Turuzi iryo jambo mvuze, ni muri komera amashyi. Abarwanashyaka muri cyangwa mutegera. Uko hari umunsi tuzavuga ibintu cyose, ikintu cyose mwize. Reka turekera gutyo. Uku twese harimo ba Elisa hano, harimo na ba Gehazi. Amaso aratandukanye. Uku Gehazi nawe araha mu Minembwe, twarareba gusa ngo turashize, ariko na Elisa arahari. Ni ukuri Elisa ari hano. Gehazi ntaho duhuriye nawe, uguma ureba uko ureba, uguma uvuga uko uvuga, uvuge, ariko amaso yacu hari icyo ahabona. Imana nishimye. Abaganga mwihangane, abarwanashyaka mwihangane, mwihangane ababyeyi. Natekereje se abantu buri kwezi umupfakazi, buri kwezi ntagira ngo ni buri kwezi cyangwa buri yinga, umupfakazi, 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 umupfakazi naryari. Ariko hari ijambo muza muvuga ngo niko Imana nyine yabonye. Oya, nimureke yega nayo twoyigumukana mu masengero. Muzi yuko izihindura ibintu. Imana yarabonye ngo tugume dupfakane. Oya, siko yabonye. Uko niko waruzi ngo niko yabonye gutya. Oyaye, nje sinobyemera, siko yabonye. Ariko yabuze uhangana nayo yuhagarara imbere. None mwabavyeyi, kujya kuntu mwari mwagize hari ico byahinduye. Uku nguku novuga ibintu wanjye ni ukuri. Mwarasenze hahinduka akantu kamwe bubiri. Iyo budahinduka Ibiriyo ntibiba bingana we. Uko ngarukiye aho, kandi ndabizi ko hari amahombi mwasenze, ariko hari umunsi tuzabitomora neza. Ubu ngubu ngo abantu barwaye akanwa, murware uzoruha ugakire, kazoruha gakire, kandi sikera uzokira nta miti utewe. Mumfashe nshima Imana gutya, nimumfashe muzamure nk'amaboko cyane. Haleluya, Haleluya. Hari ikintu cyabaye, ni ukuri ni ukikubwira turi twembi mwosubira mugashima Imana. Si uku biba bimeze, muba muvuga ngo noneho twabuze aho tuja gusiba no gusibuka, ariko Imana ibibona nk'ejo igira gutya. Bijya turabizi. None rero simbisha amajambo, nimuhumure mwabavyeyi. Kino gihugu nimba ukiba mutakizi uragowe. Iki gihugu niba utuye mu Minembwe aho Imana y'Abanyamurenge yaciye ikahakandagira ikahatura, ukaba uhaba utabizi uragowe, kandi nguhaye pole. Ntuzi ibizogusitaza, ntuzi ibizakuvunagura, kandi ubyumve cyane. Iki ni igihugu cy'Imana, Imana, Imana. None se wowe ukoresheje ubwenge uko kuragira ngo aba barwanashaka nibo bimiriye ibi byose iyi minsi yose, uko nikuzi n'Imana y'Isiraheli nimuyizamurire icyubahiro. Haleluya, Haleluya. Ya masasu yavuze aha wa munsi kubona ngo wenda tugarukije ku bantu 10, mwariko mubona ari 10 ripfa 10. Twari tuzi ngo nimba ari bake ni amajana, ariko baratubwira baraharura bati twejeje abantu 10 hamwe bari mu uyu mumama wa ndagira ngo ni babaye 10 hose, uzungurutse hose. Mwihangane kuri abo bantu bose, mwihangane. Rero abapasiteri mwihangane, uko mwagumye hano muzabihemberwa kandi muzabona ibintu, ariko kugumana umwuka w'ubumwe no nicyo Imana yo turayifite kizatutera. Reka ndarike uwacu aze natwe dutangiye. Ese ugiye gutangisha? Use ngwino noneho sawa. Iwe abatware turabashimiye. Aba bagabo bose nk'uko tuba tubivuga bose nta aba ntawabuze iyaje, aba bashira nta n'uwabuze itike yo kugenda, baba baragiye. Aba bapasiteri ntawabuze iyaje. Mwese mwababyeyi mwe mwese muntize amaboko, ngiye kubakomera amashyi yewe, ariko gayanje ni make. Muramfashije turayakomera abapasiteri, tuyakomera abashefu, tuyakomera abamama n'aba bagabo bose n'abarwanashyaka, tubakomera amashyi kuko bihanganye bakaguma hano, sibyo? Tugende 1 2 3. Murakoze cyane, ariko tusubire tubakomera ayandi ya kabiri yo kubashimira. Suko mwihangane mwese. Rero turi kumwe n'uriya mugabo, natwe ejo tuzazana indoro yacu y'100,000.